sano sano kuba wenda tuzabaza nimba papa tari irwanyo irwanya yarayihacishije ya yindi wavugaga okay ya misi nyine okay noneho rero sasa ikintu cyambere surprise cyatumye nkubaza n'iki kibazo nabonye afisage y'abantu bagomba gusohoka muri Marina Filime urayizi iriya Marina Filime mbona n'ubundi kuri afisage uriho noneho nza kubihuza cyane n'isura yawe ijya gusa n'iya Marina w'umuhanzi tuzi ndavuga ese ubundi Marina Filime yaba ariya Marina nyirizina ugiye gukora filime uko tumenya ngo za The Bad Drama Pasta n'ibindi noneho nawe yaba ari filime ya Marina ugiye gukinamo uri Marina cyangwa se ntabwo ariho uzaba uri Marina Oya, nyine uko dusa nigeho zawe twese ntacyo hari icyo utabona ko Oya, wenda nawe ubona biza azagira iki wenda bizagira kandi umuhinduraho ashobora no kuyiza mu bitwaye iki Right now uri cyamamare kandi na Marina ni cyamamare ese ubyifata mute iyo ujya ahantu hamwe na hamwe akakwikirira Marina cyitwara mute kubera ko nanamukunda kandi wenda urebye dusa cyangwa se tujya gusa nitwara nkawe Sasa nshaka kuza kukubaza akabazo gatoya cyane ariko ntago ari ukurengera iyo bavuze Slay Queen wumva iki Slay Queen sha nawe rwose nge ntago njya mininga Slay Queen ngo ntume ngo Slay Queen ni Slay Queen uyu wumva ute Slay Queen nyine suna ni ba bakobwa nyine ubona bakunda kwe cyane kwerekana ibibiri yabo ni iki cyane pe none se ukinye filimi ugiye kuryamana n'umuntu nawe werekana umuntu nawe ubaye Slay Queen biterwa n'uko wawerekanye ubwo uraza kunsobanurira umuntu uri Slay Queen aba ameze ate umuntu utari Slay Queen aba yerekanye umubiri ate ariko icyo ntabwo aricyo kigamijwe biravugwa yuko cyane kandi ndetse cyane waba uri competitor kuri Shaggy ku mafaranga amafaranga yo urebye buraranye angwa mu mavi ntabwo yanyakira aho hantu bitunye mbitekereza ajya nshaka kuvuga ko Shadibu ari munsi yise y'inkweto koko ntago yamfata kuko ndamurusha ibyo avuga ni ukuri ese ubundi bitekereje buriya business ya Shadibu nariye sha ntago nyizi we business yawe ni amabuye turabizi business ye ni ibyo nabyo nzi cyangwa yaba akubitwa ikinyafu basanga cyangwa bakamuha igiti ntawame yes kuganira nawe ni ibintu byiza cyane kandi binashimisha umuntu ashobora kurambirwa ikiganiro cyacu ati wasanga Shadiba ko bitwa ikinyafu cyangwa imihindo yes kiriya kinyafu ko Bruce Melody yakibitsiwe ikumva abakobwa muzabyihanganira abakobwa bose bazazenguruke bajye kwa Bruce Melody gushaka ikinyafu wenda zaturangira n'undi waba ugifite nawe tumujyemo nabonana nawe surprise ubundi mu muco wawe gakondo mbere y'uko ujya gukundana na wa muhungu twaze tuvugaho kare mu biganiro byatambutse ubundi background yawe ushobora kuba warabikoze kubera imvamutima n'akababaro yaguteye uvuga uti uriya muhungu yarababajwe wowe ubwawe ubundi wumva wakunda umuhungu umeze gute usibye kuba wenda biriya warabikoze cyangwa se ukaba warabikoze nko gutikira ibyo cyamamare urakunda umuhungu uraho nyine utaguteza abantu ese wowe wajya kwisondeka ariko nubwo ataguteza abantu bifite aho bitandukanye na muntu uhunda atavuze ngo akurikira amafaranga cyangwa iki nk'uriya uko twabivuze arahunda pe nawe buriya nk'uko mbibona ntabwo akurikira amafaranga cyane uriya muhungu agukubise ikinyafu agahita gucika wabyifata mute ko nyine tu naheza neza namukorera iki uvugisha ukuri uri isugi cyangwa ntabwo uri isugi aho hantu ntabwo mbemeye we muze kuturibwira abantu badukurikiye ntabwo nahamya kuri isugi impamvu natabihamya impamvu nabihamya ni iyi ngiyi impamvu nabihamya ubwa mbere bavuze ngo ngahantu ngo yaciye ngo ntabwo hagira gute haca urwango bishatse kuvuga ko wagize umuegisi akagira n'ahantu ayicisha yamara kuyihacisha mukaba mwamuhuriye muki muri sinema amini yari yahacishije haragomeza haba isugi none si iminsi aho iciye hari ubwo hasigara inkovu reka reka oke aho hantu haraza kuza kugaragaramo ikinyarwanda kijimije cyane ese uyu munsi uri umukobwa w'umunyamafaranga ufite amafaranga
uramutse ugiye ukajya kundi ukabona umuhungu nawe ufite amafaranga ubundi na bibiri yivuga yuko amafaranga ajya mu yandi umuhungu wamwitesha shakire kuri ya nanya cyangwa se tukajya nk'ikintu dupfa nibwo najya kureba ngo ariko mu gihe ngifite uriya bizaza nawazaya ikintu bita bagarira yose n'uzirizera n'irizarumba ucyumva ute ngomba kubagarira yose nyine ariko kandi wavuze ko wabanza ukareka akabanza akagenda ariko na ryarinde ugomba basi kuri me nawe utuzi ukabureba ikizavamo bite ari ukareka ubuti kinyafu ukagyuhira amazi cyane cyangwa nari bije ari babagamba ndakubwe abantu badukurikiye muraza kutubwira n'ubusanzwe rero muraza kumama ikinyarwanda cy'abubu ikinyarwanda cy'abubu rero ni ikinyarwanda kigomba kuvuga ariko nanone uvuga iki ku kinyarwanda cy'ubu n'icyahambere nyine kigenda kijyana ni hari ikintu ushobora kubwira umuntu wenda afite nk'imyaka nka za 50-56 nta cyumba akagusubizamo nk'inshuro yageze muri eshanu tise wenda ukavuga nko wenda nka nk'ikinyafu nk'icyo kinyafu akavuga se ibya binyafu wakubitaga inka muri kubizana mu imyaka kumara iki rero icyubu nyine kigendana n'imyaka turimo ikinyafu cy'ubu se eeeh n'icyubu urumva nyine kiri mu gihe cyacu sasa rero aba ministeri zigiye zitandukanye zikunda kuvuga ku bintu bijyanye n'ikinyarwanda kituzuye kirimo ikintu twita sirenge nk'urubyiruko muri iyi myaka sirenge kandi ugasanga sirenge zirakoreshwa usanga umuntu n'umwana ariko agakoresha sirenge ku bantu bakuru rimwe na rimwe ibintu navuze ntamenye ibyo ari byo ubibona ute nyine kereka ibintu abantu nk'abo iyo basobanuye ariko ntabwo wajya kumusobanura ngo ikinyafu cyangwa za kunsutsu ngo wineze imbeba gusa ibyo ngibyo yabwirwa iyi wenda umubwiye ngo wineze imbeba yavuga se imbeba turi kuzi guteza gute twagusize mu mwobo wazo ariko twebwe nka muri iyi myaka hari ukuntu umuntu yabyumva bigiye bitandukanye nyine buri wese bitewe n'amahirwe hari ikintu gikunda kumvikana mu basitari mukunda kuzana sirenge nshyashya ugasanga uzanye sirenge ariko ntihazabeho igihe cyo kuyisobanurira abantu kandi ugasanga abantu barayisobanukiwe rimwe na rimwe ugasanga ibisobanuro bayizeho biranahura ese ubundi biriya bisobanuro bivaye ushobora n'umuntu nyine ugenda akaka uwazanye sirenge niwe unamenyekanisha iminingi yawe yazanye sirenge hari undi ugatema ugutwi agahita avuga ati akana ko agasobanuye gutya agahita akaba yagashyira nko ku mbuga nkoranyambaga abantu bose agahita avuga ati kumbe bivuze ko abahanzi b'iyi minsi bahanga sirenge badahanga ibihangano cyane rwose byose babyumva ni uwuhe muhanzi kose nakomeje kumva unzimiza muri sirenge za danje sirenge zirenze sirenge umuntu mukuru byagorana cyane kuba yakumva ikintu ushatse kuvuga ko ari za ndimi z'abubu ese wowe ubwawe niye sirenge ukunda gukoresha ese iyo sirenge waba wumva yarazanywe nandi basi ninde wayimenyekanisha ashobora kuba atari we wayizanye ariko rero wayimenyekanisha bigatuma nawe ukunda kuyikoresha mu buzima bwa buri munsi niriya ngo kunsutsu wanteye icyaka nkeneye wasake yazanywe na papa cyangwa nyine urumva twese tugomba kwahukaza n'abandi bari kundeba bagomba kwahukaza wasake kuko urabona izuba ryaratse rwose sasa ibintu ukujya kuvuga umuntu ngo rero ntabwo ukubita ikinyafu ngo ukamenera amazi ibintu utumva ariko rero hari ikintu nshaka kuzakumbwiraho usa na marina cyane niyo mpamvu utasubwaga no ku muziki cyane hari indirimbo nshyashya ya Knowless urayizi aririmbamo ngo umuhungu yamenye igikoma ngo amaze kumenya igikoma none akeneye kurera ngo kandi nawe akirerwa sasa ndashaka kunoza kumuhuriza cyane ukuntu umuntu yamenye igikoma kikavamo umwana akavamo kurerwa n'ibintu ngenda atajya asobanukirwa urumva wowe atari ibintu nyine bigiye birimo nyurabwenge izo nyurabwenge havamo umwana izo nyurabwenge n'izo nyurabwenge abantu dukoze tudapfa kumva izo nyirabwenge nkanjye sinjya nyisobanukirwa ngo nyine igikoma buriya nawe afite icyo yabikomoye wasanga barakimene nyine buriya kikaba mu mwaka noneho sasa rero uraza guha mesaje Knowless Butera n'ubundi usanga marina niyo mpamvu twagiye no kumusi cyane Knowless Butera uraza kumuhira mesaje cyane ko iyo ndirimbo ye niyo ndirimbo ishobora kuba ari iya mbere irimo amagambo ajimije kandi amagambo y'abantu b'ubu ngubu icyo twita abubu ba irimo sirenge z'ubu niyo mesaje wa Knowless Butera Knowless ahubwo ndangira umuntu w'umubyeyi abyaye kabiri ndabizi umva se ahubwo ikintu namubwira ndangira umuntu wameneye igikoma nanjye aza akimenera ushatse kuvuga ko kerema yagukubitira kuki urushaka ko kerema kumenera igikoma sabana na kerema se niyo ataba ari kerema wasanga buriya ari undi yabikuyeho
no kuvuga ushatse kuvuga ko arundi muntu wameneye noresa igikoma akabyara umwana ko abana bafite abana afite ko ari abakerema cyo na wamenye ago mwana amenywa na nyina umubya yes rero ntibaze kuba ko ari kubibasira cyane ariko nanone twagarutse cyane ku magambo ajimije bazaba bati kuntutsu ubu none aha ntago nzi neza ko papa cyangwa muziranye cyangwa se wenda wasanga muziranye neza ko papa cyangwa muraziranye mubona gutyo ese utekereza iki papa cyangwa yakoze sireng sireng yakoze urayikunda nubuye butumwa wa muhano wa musaza cyo nakomereza umane nakomereza ajya tuzana udusirenge dore tumwe tuna tumwe tugenda dusaza tuba dukeneye dushyashya none siko nawe uri cyamamare muri sinema ni ikihe kintu wavuga wavuga nawe ubona cyaba sirenge ku bandi bakagiha agaciro ntazabikubwira ubuta rero n'ubundi rero reka nkubaze akantu gatoya nk'uwo muntu akeneye kugushyira muri clip y'indirimbo cyangwa kugukoresha filimi byasaba iki yampamagara kuguhamagara gusa ubundi ukagenda ukamufasha yampamagara tukavugana byavamo tugakora umuntu ibintu byitwa kuvamo rero uraza kutubwira kuvamo kuvamo kuri wowe kuvamo kuri njye wenda ni 500,000 cyangwa kuvamo kuri njye ni miliyoni kuvamo kuri njye bitewe bitewe nuko izina ufite hanze aho urarizi ukuntu ukunzwe uraza kutubwira ngo njyewe ku bwanjye ikintu numva cyavamo ni iki n'iki byaterwa n'icyo ashaka ko dukora nakubwiye ngo kugaragara muri video y'indirimbo cyangwa se muri filime ibyo tuzabivugaho ubutako uragomba urabanza mukagenda mukavugana mukumvikana then mukabona gukora uyu muziki cyangwa umwe mu bafanizi wawe aramutse akubwiye ko agukunda wabyifata mute kandi byanyabyo bona ari seri ari no mufana wawe nabubwiye ati nanjye ndagukunda